Alert, alert, Alerte, alert. alerte, mutabare, mutabare. Leo duru zetu zimehakikisha kabisa Uyu munsi amakuru yacu aratwemeza ko adui ameingia tayari. umwanzi yamaze kwinjira tayari. Ndugu yangu, hiyo audio bavandimwe, iri jwi nohereje, hiyo audio yenye unasema hapo ni kweli, na adui n'amakuru ndetse muri kuvuga haruguru aho ngaho ni ukuri. tayari imeshaingia. Aduyi cyangwa se umwanzi biragaragara ko tayari yamaze kwinjira mu mujyi wacu. Alikuwa frene mu niveau ya pori ya Matundu, yari yahagarikiwe cyangwa se yari yahagarariye mu mashyamba ya za Matondo. Alikuwa anataka ingia Lubumba pale aho yari yamaze kwinjira muri Lubumba. Mpaka leo alipiga pale Birimba pale. Uyu munsi rero nibwo yaramukiye muri Birimba. Na hivi alipiga Birimba na hivi yamaze kuba afata Birimba, ahasigaye mpaka kwenda Maenda. ashobora kuba agiye gukata akajya mu bice bya za Yenda. Tuko pale ni mu secteur ya Itombo. Aho hose uko tubabwira ni muri groupement ya Itombwe, muri groupement ya Basimukinji ya kabiri. Pale ndio kwenye vita ishakuwa pale. Naho ngaho kugeza magingo ya intambara iri kubera. Maenda ni direction akipita Maenda. Urumva ko unyuze Enda uswata ende na njia ya Miki, ushobora gukomeza ukanyura ahantu bita Miki, wala adevia siende Miki aende cyangwa se ugakata barabara yote atafika mu niveau ya Tumungu, ukanyura umuhanda wose ugahita uhiguka hitwa Tumungu, turukia atendre Kipupu deja. Noneho bikakorohera guhita ugera mu gace ka Kipupu. Pale atayatendre Kipupu. Ubwo rero nanyura aho ngaho arahita agera mu gace ka Kipupu. Wakati anatendre Kipupu vike ngome yabo iko pale Mikenge Kipupu. Kandi urabona ko agize Kipupu ibirindiro byabo bindi tena abahuye n'ibindi birindiro byabo birahitwa Mikenge. Na Mikenge kuko desert dita. Urumva ko hagati ya Kipupu na Mikenge hari amasaha abiri yonyine ugenda n'amaguru. Mtu kwa tembea lwa mguu. Seke vile banakuwa deja deployer mu ile plateau. Ni ukuvuga ko rero aho kubera ko bamaze kuhagera, ibyo bisobanuye ko ho plateau yose bari kuyikontorora yote. Alors ile fasi kwenye waisha kuwa mule niyo mpamvu rero urumva ko uduce twose barimo twose twaho ngaho deja mu pori ya Itombwe pale, amashyamba ya Itombwe yose bayarimo. Enda Birimba pale Birimba piga sana leo, na n'uyu munsi niho mu by'ukuri bari kurwanira. Kulikufa komanda wetu wa polisi. Murabizi ko komanda wacu wa polisi yishwe, pale mwenye anaitwa Lulinda Mayani. Lulinda Mayani niwe komanda wa komisaria ya polisi yose ni yahanga Itombwe yishwe. Yani pale alikufa pale, naye ndio duru inahakikisha leo. Kandi niko amakuru akomeza kugenda tubwira. Ndugu zangu, niyo mpamvu rero bavandimwe kama force ya wazalendo, niyo mpamvu twababwiraga ko imbaraga za wazalendo nazo zigaragara ko kama fro ya kule nazo zisa nkaho zananiranye. Ntabwo tuzi impamvu urugamba rwo muri ibyo bice rwananiranye. Banatobola kila fasi na mpaka urabona ko bari gucengera bagatoborera mu duce twari two twose. Hivi ile gishi unasema ni kweli, na biko ibyo uvuze uko bivuze nuko direction ya kuingia mpaka Bijombo. Urumva ko biroroshye guhita banyura Bijombo pale Makamombo, bakanyura za Kamombo ya upuruke baingie pale Muramvya, ukumva bagahita bagera Muramvya ngome yabo pale. Kandi niho hari ibirindiro byabo. Habari hiyo deja na ngayo niyo makuru hari na kujiazari pia, kandi no kumenya ko buri kimwe cyose kiri gukorwa. Iyo ni problem ya adui. Ni ikibazo, urumva ko nicyo kibazo mu by'ukuri n'imbaraga adui yakomeje kuturusha. Kuwa benye biko benye bana turamenyesha rero abantu b'abayobozi yote matere na benye bazi turiya duce twose bagombye kwihangana. none nabo bagatobora cyangwa se bagafunga ibyo bibambasi byaho batoboreye, kuko twamaze kuzunguruka ahangaha Uvira, tunaweza kusema nini, nta nubwo tuzi ngo twavuga iki. Ngayo nguko twarangiye baturangiye.
tumepoteza watu watatu wakubwa. twabuze twapfushije abasigaye bakomeye batatu. Huyu mkubwa wetu Uyu Mapua wa Manji alikuwa mpiganaji wa yari umurwanyi ukomeye cyane. Turabasuhuje kandi tubahaye ikaze mwebwe mukunda cyangwa se mwakoze subscribe ku Ntare Official, ariko kandi nawe niba ari bwo bwa mbere nyabona making sure yuko wakoze aho ngaho hepfo subscribe cyangwa se abone, ariko kandi wowe wayikoze nyaboneka kora share, like ndetse na comment, ni byiza cyane. Turagusuje tuguhaye ikaze. Uyu munsi turi kuwa kabiri tariki ni 26 ukwezi ni kwa 8 2025. Turongeye turagarutse Ntare Official abataramu banyu, tugarukanye amakuru agezweho. Bimeze bite kugeza ubu ngubu, byitwaye bite hirya no hino territoire ya Uvira? Ibintu ntabwo byoroshye. Turagaruka tuvugira hamwe territoire ya Uvira, territoire ya Mwenga ndetse na territoire ya Fizi, kuko muri ibyo bice niho haherereye ho plateau ndetse na moyen plateau. Turababwira uko situation imeze. Turaza kuba dusimbukira twerekeze muri Warikare ntabwo turagaruka muri haxe yahanga hirya ya za Masisi territoire cyangwa surenze za Nyabyondo, ahubwo turasimbukira Pinga. Bayibyize muri iki gitondo haramutse humvikana mu by'ukuri ibintu bidasanzwe. Turaje byose tubive imuzi ni muzingo. Murumva uko mubyumvise neza cyane. Hepfo aho ngaho muri Rikodi abasike batari bake abo ku ruhande rwa coalition bamaze kuba bivuganwa, ndetse na mama 23 mu rugamba rukomeje kubahuza kubasakiranya muri axe nyinshi. Turasimbukira muri axe ya Gatoyi turebe ibyo bimeze bite. Urugamba rukomeje kuba imberenge. Turaza kuba atubabwira abasirikare bakatiwe imyaka 15, aba officier baregwa guhirika ubutegetsi barimo General de Brigade Erikson Bahati, harimo Bakati, harimo General David Lusenge, harimo Lieutenant Colonel Gervais Malaji, harimo Major Paluku, harimo Major Jean Marie Kasereka, harimo Major Philippe Mambolo, harimo Lieutenant Kakule, ndetse ibi bikaba byabereye hano kuri prison ya Ndolo ni Kinshasa. Turaje tubabwire uko byagenze. N'urugamba navuga ko narwo rudakomeje koroha, aba generali benshi bakomeje gutabwa muri yombi ndetse n'abandi bakatirwa ibihano bikomakomeye. Urugamba rwo muri territoire ya Rubero narwo turaza kuba tubabwira, ariko kandi Uvira haramukiye nanone ikitwa aramukiye isasu navuga ko ritoroshye kugeza amagingo yangaya, nabyo turabiva imuzi ni muzingo. Ariko kandi ndimo ndabona Bato Emmanuel ya gatatu yabaye bloke mu kiyaga cya Kivu. Yego yari iturutse Goma yerekera Bukavu. Ahangaha mu hantu habi cyane, hari saa 2 z'ijoro yabaye bloke na nubira cyahari niko mbikeka. Motere yayo yabagize ikibazo, benshi bafite ubwoba bukomeye cyane. Kugeza amagingo y'ubu tuvugana nibwo amakuru ari kutugeraho yuko Emmanuel ya gatatu yabaye bloke mu mazi saa 2 z'ijoro. Murabizi ko ihaguruka ngaha mu mujyi wa Goma yerekera Bukavu, ihaguruka saa 11 ikagerayo saa 1 cyangwa saa 1 n'igice za mu gitondo. Ubu rero saa 2 z'ijoro yahagaze. Imana mu by'ukuri ireberera abayo, ikomeze itabare babone depanage. Hanyuma abantu babiri mu masasu yabereye mu gace ko bita Rugenge mu kanya gakize nibo bamaze kwitaba Imana muri quartier Rugenge. Babiri bakaba bamaze kwicwa ni mu mujyi rwagati wa Uvira. Impamvu nabyo turaza kuba tuyigarukaho muzi byabaye ku munsi w'ejo. Hanyuma umubiri utahumeka cyangwa se umurambo wongeye kuboneka ku muhanda wa Sake hariya muri Avenue Mushebere muri quartier Mugunga. Ni ubwo rumva ni umuntu nawe wishwe kugeza amagingo ya. Ni byinshi tugiye kugenda tugaruka tubabwira uko situation zimeze. Ntabwo ndaza kuba ndi ngenyine, mugenzi wanjye Clever Bemba nawe tayari, reka amushyire muzamure kabisa, muzamure hanyuma twinjirane
muri axe zigiye zitandukanye turebera hamwe uko biramutse. Nk'ibisanzwe Clever Bemba yageze ku murongo, tugiye kwinjirana muri ayo makuru menshi mbabwiye. Bwana Clever Bemba, waramutse? Mwaramutse neza bwana Macacari. Ni amahoro. Ni amahoro, nizere ko mumeze neza. Mu kanya narimo mvuga ni hari ubwato bwa Emmanuel ya gatatu bwari bwerekeje mu mujyi wa Bukavu, ariko ntabwo burakora impanuka, bwabaye bloke kuva saa 2 za nijoro muri Garake handi hagati. Mvuga ni Imana nyama itabare, wenda kubera ko bukeye amahoro nta kiraba, bashobora kuza kubona depanage wenda bagatabara. Wenda icyo navuga wenda vraiment nibihangana, ahubwo ubundi bwato n'ubundi bwe bwakwinjira bujya hariya, bari abantu barimo nibashaka basigemo imizigo, ariko abantu barimo bavemo. Yes, ngewe nicyo kintu rwose nasaba. Kandi ni provincial ya Nord Kivu ni Sud Kivu kwiri kubikurikirana, kandi birabasha gushoboka kabisa. Niko bimeze. Nyemerera rero twinjire, sinzi ngo twatangira hehe. Mukanya ntangiranye n'amajwi yahangaha muri ho plateau na moye plateau, bavuga ko mu by'ukuri ku munsi w'ejo ngo batakaje ku rwego rukomeye cyane, ngo batakaje umukomanda wa polisi warukuriye komisariya provinciale ya Itombwe, bavuga ko ngo batakaje n'indwanyi ngo zikomakomeye muri biriya bice muri axe nyinshi nagiye ngarukaho. Urumva ko rero n'ubundi mama 23 ngo isa nkaho yamaze gukora ikintu kimeze nk'uruziga, baturuka muri direction n'ubundi ya moye plateau, abandi baturuka muri ho plateau, bashaka ngo gusa nkaho bakavarinze iriya misozi yose. Kugeza ubu ngubu FRDC irimo irarwana nuko cyangwa coalition muri rusange nko yareba niba ya frena cyangwa se gafunga akibambasi kugira ngo Uvira itabatombe. Biraza gucura iki bwana Bemba? kurikiranye ngewe mu maso yanjye cyangwa mu birineti birebire mba ndi gukoresha bino bibyibushye, nuko ikintu kigaragara ko Uvira s'il vous plaît ewana turi kwibarira kuntuza ku myanya y'intoki, c'est vrai, kuko ukurikiranye ukareba nabo ubwabo ntabwo bari kubyumvikanaho. Kuba batari kumvikana kuri Uvira, ukabona ko ubwabo bakomeje kwisubirana nabo bari abakatanyama, ni amahirwe bihereza mama 23. Birayihereza amahirwe rwose, amahirwe adasubirwaho, amahirwe adasanzwe yo kumva ko Uvira mu gihe gito igomba kuba yamaze kubatonda. Yes, nk'ubu muri iki gitondo abantu babiri bararashwe, barasiwe muri commune muri quartier Rugenge, kugeza magingo ya navuga ko ari kakavuyo katangiye ku munsi w'ejo n'ubu kagikomeje, kandi anga akaba harambukiye amasasa atari makeya. No muri iki gitondo ngo hari abantu bakomeje kwicwa. Urumva ko Uvira Antoine y'ubwayo nta mutekano ifite kugeza magingo ye. Nta mutekano urimo kugeza magingo yangaya, ahubwo ku makuru yandi nayo maze kubona umukapiteni wa Tede donc uri muri Sokola de ya Sidi ya, donc bafite Sokola na Sokola de, nukuvuga ngo iri axe ni Sokola de, iri axe ya za Uvira. Umukapiteni wari charge donc yariwe boss wa Tede hariya muri ville ya Uvira, amaze kwicwa nawe, yishwe na wazalendo bamukenyeza muri wese. Bamuhoye iki? Bamuhoye ngo niwe nguri kwinjiza ngo abanyarwanda, niko babivuga. Genda bivuga wenda uko babivuga ngo niwe uri kwinjiza abanyarwanda ngo muri Uvira, no bakavuga bati ngo Uvira imaze kwinjiramo abantu bavuga ikinyarwanda benshi, ati na wundi uri kubinjiza nuwo ngo ushinzwe iperereza, donc uri ushinzwe Sokola de muri Sud, muri Sokola de ya Sud Kivu, ni nuwo muri Kasayi, ni nuwo muri Kasayi. N'umukasaye yishwe, basanze umurambo n'ubundi amaze gutabwa muri wese. Urumva ko atuka, urumva ko nabo ubwabo rwose ubwabo ndi kubona ko bari bumarane. Ntabwo byoroshye cyane ko kumvikana kiraza kuba ikibazo, aho navuga ko ku munsi w'ejo General Masunzu yakojejwe isoni, bagasita nuko kubona ko ngo ofisiye wabo bibaye ngombwa yuko atagishyinguwe agasubizwayo, ceremony yose ikagira ngo ni General Major, ngo ni commandant de je sais pas 3e zone de défense. Urumva ni ibintu biteye isoni cyane
ko Wazalendo urumva sinzi ngo biraza gucura iki, sinzi niba twakwivira muri ibi bice tugasa n'abigarukiye inaha muri Kivu y'Amajyaruguru naho tukareba uko situation imeze, ko ibyo hariya byo tugiye kubikurikiranira hafi. Abakunzi bacu byo babyitege buri breaking news igezweho tugomba kujya tuyibagezaho. Wenda mbere uko tunahava bwana Macacari, wenda nk'umunota umwe wumpaye nkagira ikindi kugariya muri Uvira. Yego, muri Uvira hari undi muntu naje kuvugana nawe, umuntu namaze kuvuganye nawe nijoro, ambwira yuko Wazalendo nabo muri iri joro n'ubundi hari Wazalendo bagera nko muri 16 babashyize gufungwa na FARDC. Wazalendo bagenzi abo bakaba bari gushakisha aho baba bafungiwe nabo batari bahamenye. Ubu ngo 16 harimo n'abakamanda baba bandi barabizi ko bafite abakoloneli autoproclamé nabo bamaze gufatwa na PM za FARDC. Donc ngo bari muri perereza ry'uriya mu kapiteni wari ushinzwe Tede ataho yaba yagiye, ariko abo ngabo nibo bakekwaga ko aribo babashije kuba bamunyujije n'ubundi bakamwica bakamuta muri toilette. Abo ngabo kugeza amagingo anga nabo ntabwo baraboneka. Uko ni ibintu navuga biremereye bitoroshye, ntago byoroshye. Bakavuga ati nabo bahise banyongo. Urukumva ko ibintu bishobora kuza gukomera hagati ya FARDC ndetse na Wazalendo hariya muri Uvira. Urumva ko n'ibitwa kiraba ikibazo gikomeye. Ejo abonye ni umujenerali nguri mu misozi ya hehe avuga yiprokarama, avuga ati twebwe nibigera ku itariki 20 z'ukwezi kwa 9 ati guverinoma Kinshasa ntacyo yari yakora, ati twebwe turareka M23 yinjire muri Uvira, ati kuko ntacyo turi kurwanira. Noneho urareba ukuntu bari bagira tribalisme mbi, akavuga ati ngo ngewe ngo nk'umukongomani nk'umuntu umeze gutya na gutya, ati niyo wagira ati no gusambana sinasambana n'umuntu uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Ariko ngo noneho abantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda dokarashyiramo abanyamurenge nibo navuga cyane kuko aribo baturiye hariya, akavuga ati ndabahereza inzira bagenda binjire noneho kabisa. Urumva ko ni ibintu baremereye, ariko nabo bamara kubona yuko no ntambara batazayitsinda, bakumva ko ushobora gushakisha ubundi buryo, kuko yavuga ati mugenda mutubwirire gisegeti mutubwirire gutya na gutya. Urumva ko ni ibintu bitoroshye bwana Macacari, ariko ikintu ko nakubwira kimwe cyo nuko intambara ya Uvira bo ubwabo bari buze kwiyicanira. Bariyicanira. Ndabona Chief Escort wa komanda secteur opérationnel nawe yagendeye mwejo. Chief Escort wiwe nawe yarapfuye, ndimo ndamubona ahangaha. Chief Escort wa komanda secteur opérationnel, wumva ni umuntu ubukomeye cyane, wumva ni ibibazo bikomeye cyane bwana Bemba. Ibibazo bikomeye cyane n'uwo ngo se yapfuye muri abandi babiri bapfiriye ahandi. Yego, okay, umwe muri bo kabisa. Hanyuma wenda kubera ko iminota irimo iradutwara tugaruke muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse tunaherereye dutangirire muri Masisi turebe muri Masisi muri axe ya za Oso Banyungu muri direction ya za Katoyi ngo ama operation naho ngo akomeje kugenda. Hari haciye kabiri hanyuzeho iminsi mike tutahagarukaho. Ubu ngubu situation ihagaze. Station ko yahagaze hariya muri Oso Banyungu, urabizi ko yarashize kwanza manza ari byumweru 3 niba atari 2 hariya muri axe ya za Bugabo. Muri ya groupement Bugabo, gerago mvuga ngo Bwabo ni Bugabo. Hari ama operation 20 yari irimo 23 yari iri gukoreramo, iri kwerekeza muri kira gice cya za Ntuza cya za Mahanga. Iba nk'istopye, ariko noneho babandi bo muri APSRS bo kwa Janvier Karayiri bayobowe na Kambuzi yaramaze iminsi yararashwe yarakomeretse, ari kwivuza yari iriya za Ntuza za Kibo. Yongeye kugaruka araza hano yari afite defense arongera aza kuzihatereka. Amaze kuza kuzatereka yazateretse ku wa gatandatu, ku cyumweru 23 isa naho imuhereje ka pose yirwa ari kwidegembya, atangira gushyiraho n'amabarriere. Ku wa mbere 23 yabyutse imwataka, icyo kintu ndatwara nakivuzeho, ibataka ahantu hageze nko muri 3 mu village 3 yari ari muri groupement Bugabo. Abaje ko bataka bari baturutse
bari baturutse Nyabyondo abandi baturutse Gasopo twanabivuzeho. Nuko amakuru no munsi wa kabiri n'ubundi guhera mu gitondo intare za Sarambwe zibyutse none ziri gusakaja ya ma defense yose bari bamaze gushinga bari abo kwa nani kwa Kambuzi no 23 yamaze kuyasenya. Amaze kuyasenya iraza ifata ayo ma village uko ari 3 bari bamaze gushiramo ayo ma defense no 23 irayasenya. Irangije n'ubundi ibakurikira n'ubundi biri kuberekeza za Mahanga. Ubu ngubu icyo bita imibundano cyangwa ikintu bita isasu bikuvugira muri axe ya za Mahanga muri bwa butima 23 yamaze kubakuramo. Nuko abantu bari ahantu bita za Burora, abantu bari hejuru za Bugabo ndetse n'abantu bari Gahongore neza n'abantu bari hariya hejuru ya za Gatare. Ibombe bari kuryumva neza kuko navuganaga n'abantu muri gitondo nkababaza ati iryo bombe riri kuvugira abari hejuru za Gahongoye kuko ari nk'umuriyeti na witwa David uri muri 23 nahamagaraga nkamubaza akamwe ati ngo nanjye ndi kubyumva biri hakurya ngo ariko n'ingabo zacu zikomeje kubasati doga kubakurikira. Nyuma naje gushakisha uwitwa Filemo n'umwa PSLS PSLS na problem urabizi ko niyo yama makuru ntabwo yayama mu buryo bwuzuye ariko uburyo yambwiye nanjye nabashije gucunguza ngera icyo nkuramo. Filemo manzi ari majoro abana n'uwitwa Polycarpe niwe porte parole wa nani wa PSLS. Namagaye Filemo ari kumwe na Polycarpe. Filemo arambwira bati ngo tuko napiga adui huku ngo lakini adui ameleta nguvu. Ulikumva ko kugira ngo adui avuge gutyo utawiyumvisha kugira ngo uvuge umuntu wo muhanganye ngo turi kurasa adui ariko ngo adui yazanye imbaraga. Sinzi ikintu cyo wakuramo. Ndamubona muko namupigia wapi aseme hatukupenda population ngo ntabwo ngo bakunze kugira ngo abaturage bari azabugabo ntabwo ngo bakunze kugira ngo abaturage bari hariya muri groupement Bugabo ngo babashe ngo kuba bagira icyo baba ngo bahitamo ngo kuvamo ngo berekera ngo Sahanga ngo lakini ngo arutuye ametufuatira huku Mahanga ngo tuko namupigia huku ngo Marigara ameleta nguvu. Urumva icyo kintu bacunguza nk'umunyama. Yes, kirumvikana ubwo none abari kwitera nakanyabugabo twihute kubera ko buriya ni minota 7 dufite gusa tugiye kandi amakuru turayafite ni menshi pe kandi ndimo ndabona ni minota 7 dufite gusa imbere yacu. Sinzi niba twakwerekeza handi. Yego twakwerekeza handi naho nta kibazo ugana amacaca. Reka duhite twerekeza mu wenda muri axe muri territoire wenda ya Warikare ariko mu rugabano rwayo na territoire ya Masisi cyane cyane muri direction ya Pinga ubu ngubu bimeze bite ko nayo abenshi hari uwandi yakara mu gikara arambwira atariko nyamara ibyaha Pinga naho ati ndimo ndabona ibintu bitoroshye ati kugeza amagingo aya ngati Pinga uko byagenda uko ariko kose tirimira irabyigwa ku rwego rukomeye. Ewana Pinga uko ubivuze rwose Pinga iri kubyirwa na 23 nge ndiko ndahita mbivuga kuko ubona ko ariyo iri gukomeza gusatira iri kwegera hariya muri centre ya Pinga. Noneho ikindi cyongereyeho nuko harimo amambusha ageze nko muri 30 23 yakomeje kubihisha ariko muri iki doke muri iri joro hari wazalendo wo muri PSLS n'ubundi bari guturuka hariya baza Pinga Bushimo bashaka kuzamuka muri direction yerekeza hafi ya za Karembe baza kugwa muri ambiscade n'ubundi ya 23 manza babiri sinzi aho bagiye. Urabyumva uvuze n'abakunzi bacu barabyumva. Yego noneho haza kuba indi ambiscade n'ubundi yari yatezwe hafi hari ahantu bitazamera uri kwerekera Burayi naho hari wazalendo manzara bo muri NDSR Nouvelle naho bari kudoginga kugira ngo baze kuzunguruka defense ya 23 iri hafi ya za Burayi. Nabo baza kugwa muri ambiscade nabo hari uburyo byabagendekeye. Uranyumva neza? Ndabyumva neza ntabwo byoroshye. Uranyumva? Ndakumva. Yego yagize ngo nakabazo ka connection urabizi ko ama connection ajya tubera ibibazo hano. Noneho
hakazamo n'ikindi wenda navuga ngo urukumva nayo mambisika ndimo 23 iri kugenda itega ubona ko nta buryo bwo kuvuga ngo wazagenda ubagaruka kwaza kwataka na FRDC baturutse ari azanane za ping ikamba Uranyumva? Aha, network ikomeje. Yes, uranyumva? Ayaya, network ikomeje kubizana ariko kandi yarimo yego. Ayaya, network yanze kabisa. Uri kunyumva? Yego. Ndakumva neza. Ngo amakuru aturuka hano muri territoire ya Warikare n'ubundi nuko ngo abasirikare benshi bama 23 binjiye mu ishyamba rya Warikare badakoresheje ubwo ni ya systeme ya infiltration. Yego, ngo bikaba byateje ubwoba. Hari na defense nyinshi muri territoire binakekwa ko centre ya Warikare intare za Sarambwe zaba zamaze kwigera hafi. Donc centre ya Warikare indi ya mbere intare za Sarambwe zishobora kuba zamaze kwigera hafi. Sibyo? Yego. Ni ku nkengero mu buryo bw'ibanga. Donc aho ni mu buryo bw'ibanga. Amakuru urugwa ngo abasirikare bama 23 banyuze mu nzira eshatu baciye ngo mu nzira Rusamambo. Ibyo ni bivugwa n'abantu ngo bagiye bababona. Rusamambo pere usa iyo ni hejuru muri groupe Mayikobo. Babandi baca mizeze mpeti donc ngo bacengera umwe muri mizeze mpeti. Babandi ngo baza bacana imitazari mangi na nkike. Donc rimangi na nkike nino axe iri hafi hano ya Zanyabyondo ukomeje kwerekera za rimangi yongi. Donc rugo ngo bacengeye muri izo nzira uko ari eshatu ngo baracengera ngo ku buryo ko makuru ari kuvuga ko baba bamaze kugera hafi muri centre ya Warikare ariko ngo mu nkengero zayo. Donc bayireba ariko bakoresheje inzira z'amashyamba. Urumva ko na Warikare nayo ishobora kuza mu kaga karemereye kabisa. Ishobora kujya mu kaga cyane ko n'ubundi naho havuzwe ko hari gutegurwa n'ibitero bikomakomeye byo ku ruhande rwa leta. Leta ikomeje kugaba ibitero bikomeye cyane. Hanyuma wenda sinzi niba muri Rucuro wenda ntekereza ko turi buze kuhagarukaho wenda mu makuru yacu ariko wenda mu munota umwe wabwira abakunzi bacu muri Rucuro uko haramutse ubungubu. Muri Rucuro uko haramutse nuko General Dominique Ndaruhutse wenda turaza tubirebe mu buryo burambuye. Hari aba officier be 9 barimo abamajoro n'abakoloneli yafunze abashinja gukorana na mama 23 muri abo 9 bane amaze kubica. Yes, turabigarukaho mu buryo birambuye. Bwana Clever Bemba wakoze cyane. Mwakoze cyane, Imana ibahe umugisha bwana Macacari kandi mugira Imana n'amafaranga. Yes, urakoze cyane. Hanyuma wenda dusoze tubabwira ko urubanza rukomeye cyane rwabaye ku munsi w'ejo aho abasirikare batari bakeya bakatiwe bashinjwaga ibyaha byo guhirika ubuyobozi. Ni Kinshasa aho ngaho bashinjwaga ibyaha byo guhirika ubuyobozi. Hanyuma ndimo ndabona aha ngaha hafi yanjye kabisa Uvira AFC met en garde contrairement au scénario de Goma où des centaines de mercenaires ont été autorisés à regagner impunément leur foyer après avoir massacré nos compatriotes. Leur nouvelle campagne meurtrière ne leur garantira aucun retour en sécurité. Lawrence Kanyuka akomeje kubibabwira ababwira ati uko byagenda uko ariko kose mwebwe mufite ikibazo ati noneho guzacyurwa mu buryo kuri bushimishije ntabwo ibyo bizabaho. Reka mbashimire bakunzi bacu. Hanyuma nababwiye amazina ntabwo ndi bwongere kuyasubiramo y'abasirikare baregwa guhirika ubutegetsi bwa Kinshasa bakatiwe imyaka 15 ntabwo ndi bubigarukeho. Hanyuma Mambasa n'ubundi hongeye kwicwa abaturage ni muri territoire n'ubundi ahangaha ni muri axe ya Ituri. Turaza kuba byose tubigarukaho mu makuru yacu arambuye, makuru yacu yakumanywa. Reka mbashimire cyane muri imfura murakabyara. Amakuru yacu yo nakagaruka. Ciao ciao.